iya kazi kataragushirana ngo kubitike n'ubuzima hano uzi buri mu misi mikuru ariko iyo kashize abana bakirukanwa zitangira gusenga imisi mikuru irishise Yesu abwira abantu arababwira ngo nimbavamo gutya bazirisa yabavuyemo gutya baje mu maombi tibari kumwegana Yesu ikintu kizagituma umuntu asenga semename n'umurimo Imana ibimuhaye Imana tiyukenera ngo mubeho mudakuse yokoresha gute abantu badakuse yokoresha gute yo gukoresha gute utari umuhanga yo gukoresha uzoje kuyikoza isoni uzoyikoza isoni ariko yarababwiye ngo uzobatoza kugeza mubaye abagabo kandi nimumara kubabaga nzabohereza je umufasha kandi azakora ikintu kimwe azabibutse nje bivuze nagiye mbabwira ejo twatanze urugero rukomeye cyane iyo umuntu yayiga ari mu kizamini akiga amaka 10 sikomeze cyangwa ikuri mwaka igasira bisi impapuro 200 taza jana sirabise mu ishuri ese sirabise abayishize ko yayisize mu nzu age mu kizamini rihe mu mutwe kandi tiyo subiza tarabo kandi ntazomugaragaza kuko yatsinze atarahura n'ikibazo kandi azabona ikibazo gutya hakaza igisubi ubwenge tutaziyobuba buzabwa ikibazo kizakiza gutya gisubizo kamakiza kandi waburi gisubizo uburi gifu kuri cha kibazo nico itumuza utsindwa siko se none semane ame nisasuma rero umuntu aza kandi nawe uzawiga uzawiga gusa nawe kibiragenda nawe kibiragenda nawe kibiragenda kandi nzuzumenya ko byagi ni kimwe no kurya umuntu azajya ntamenye icyo byagiye gukora munda umurimo wawe ukabukujya kujya cyangwa ugasoma ugatufita mu bwenge no gusoma ijambo ry'Imana no gusoma gusa uvutumva n'isi yo mu mwuka bizabiremye ti wabona ko umunyembaraga utarani kigaragaza utarahura n'ibyo jambo wabise ririgaragara none se wasubiza uti kibazo utara none se wasindi kigaragaza gute utara ese jambo ry'Imana yo kugira akamaro gute utarahura ni kibazo haza muri bibiliya yose wasomye iwe ni kigaragaza cyo gutukana umuntu akagutuka bizava ngo nuko kikamakisa muri Matayo ibice bitanu ku murongo wa 11 yaravuze ngo niba batuka babampora ngo nti mukarakare ngo muzishimye cyane mwebwe muzaba abana batoya bazabutoya ukarakara ariko abakuru bazabishimye kuko baza makuru ijambo gema tubanze dushamburi abana bakure mu izina ushamburi izina ugukuza abantu turatera haleluya isu zigufashe nawe kuba mukuru haleluya haleluya oya ngo mugende kindura abantu kuba bigishwa abana afunze umwarimu azayigisha umwana afunze azamwigisha ibimurimo kugeza umwana abaye kamwarimu niso Yesu yadutakiye yaduhaye bibiliya ngo kugira ngo tuyige duseyo buri musi aduha kunesha se Uri musi aduha haleluya nisoga tuma buri mwana wese azavuka munda akaza urugo abite abitubwiza bwiwe adahuye n'abakuru be n'abarumuna we akaza sana igikundiro ciwe niko n'umuntu wese yakijishwe imbere y'Imana azasana igikundiro ciwe Imana ikamukunda uko ari n'uko asa uko twese turi hano buri mutu wese afite umwihariko wiwe imbere y'Imana buri mutu wese afite umwihariko we imbere y'Imana nico gituma rero tiyakagira umuntu n'umwe uzogusaza cya ngo akujane kwa njia za vyo hivyo kuko ndi munasanga we uri wewe nkuko yarambwe ngo kujya umuntu azafata tukamujana rangata tukamusigayo kandi ngo twatumuhamba tukavuga amakuru ya Iraq tukavuga n'andi ya Congo abandi bagaseka abandi bakishima abandi bakajya mu byasha
mwuka aramwa ngo niko niyo umuntu anebwe mu mwuka ngo abafuye ngo sibiza bisobanura ko abandi bapfuye cyo itumi umuntu yarashwe agafa ntazusangira n'undi ntambara ntazusangira n'undi bigaragaza nubwo ngo buri umugabo n'umugore abana n'abavyeyi ntawusumenye ntambara siwe uko umwana avutse azahura n'ibigaragaza zose ese siko kumwana avutse azazana umugisha wa kazana n'intambara ziwe niko no mu mwuka buri muntu wese akiri uko asimbere yima niso gusuma agakiza nakawe asunye kunza ati yakunze mwanyu umunsi wabonaga Yesu mwari kumwe nande wari kumwe nande wari kumwe nande none duhurire hano kasarani we uvuyiriya naje vuriria hanyuma we unjase iyo mirimizi iyo mirimizi izijanwa n'abana umwana azahenda undi mwana bakajana kuri abantu bazabaguhenda mukajana nabo n'abana nkawe ako umuntu mukuntu azahendwa azamenya uwo ari we muri Kristo Yesu kamenya n'Imana yamuhaye kamenya n'umurimo agomba gukora mu nzu y'Imana umuntu wese agomba kumenya icyari cyo muri Kristo Yesu uru ruhe rugingo nkuko yarambwiye ngo nubwo ijisho ryofa gutuma umuntu akaba impumyi tizotuma amatwi atumva kuko buri kintu cyose gifite akazi kacyo undi duhuye nimba uri ijisho ugafa akanwa se tuzoreka kujya wowe ntuzobona ariko twe tuzoza tujya gusa kuko turakanwa none ngawe amaso yawe nafega tureke kujya ni wowe usuba mu buzima buteye ubwo Nisatuma rero iyo satani iyo tarakura neza kizagi kuza abimana n'ugusenga n'ugusabana n'Imana n'ukwegera Imana n'ukubana n'Imana n'ugusudika n'Imana n'ukugendana n'Imana niyo gukuza niyo gucunguye n'umubyeyi wawe mu mwuka n'ukumvira umwana wese asanase umwana wese asanase umwana wese asanase kandi ntibaza bakora ADN ya nyina baza bakora ADN ya se kuko umuntu yogera abana batarabase bataraba umugabo we sinzi ukuntu uvuze kandi umubyeyi n'uzumenya gusa ise w'umwana tubanze dushambure ayo mapepo haleluya hey banasifiwe umwana wese asanase asagenda kase umwana amaze gukura asayigana se cyangwa akigana nyine kandi ngo papa nanjye ngomba kumwigana iyo umuntu yakuza ari umwana mwiza azayigana si Imana tuma mu Efeso 5 rimwe aravuga ngo umwigane Imana nk'abantu bakundwa umwana wese azayigana se nicyo gituma abantu bana bamwe babaye ibizeze kubera ko babibone ku babyeyi babo bagakura base bangana imiryango yo baramaranye ubwana bwakura gutya base bakabisha ngo ntimukinjire mwa runaka bwose bukama bukura gutya bwose busana se tubanze dushamburiye sinzi ikintu uvuze Haleluya! Hey! Nishoga tuma bibiliya yatubwiye yagaye ikintu kimwe gikomeye muri bene wacu gushingira umwana w'imyaka 13 nico gihe iri ya mbere yaje abasaza bakuru umusaza wasanze imbere baho iri yo gushaka umugore bakamujana mu mbere eh wasanze bibaho sikomeze yari imico y'abasogukuruza batarakiswa Oye nari mvuze abakuru cyane sikwemeze muzi impamvu y'imbere none yari mihango yaba ukuruza bakigiterekera nico gituma mwamubona imijyango yashu Yesu yafu kandi umuntu uzuteka vuba kwa nyirabukwe aba yakoroganye na nyina bukwe tubanze dushamburiye imbere ifite ibibazo haleluya imbere si umuco yaba yari umuco hano mu bamwaka mwubwiye mu mbere ariko imbere si umuco kandi ibintu bizabikoregwa iriya iyo umwana w'imyaka 13 agashako ntabwe ngo abafite ntiyogira urugo nicyo gituma nyirabukwe azamugira we azaba fotokopi ya nyirabukwe nimba ari mwiza uwo mukore azaba mwiza nyina bukwa mubi azamugira we
gutera inzu umwana wagomba nawe kugenda imana ikamutangira urugo rwiwe ikamukura mu ruzaro rwubaha imana none uko abamama bose muramoko muri banyirakuru z'amahanga abagabo naba n'abatware nibasakuru z'amahanga imana izikubaka irugo ishaka ngo muri wewe niko yari yarakoreye adamu na eva yari kene ngo muri wewe ngo ibakure mu ruzaro rwubaha imana satani araza arabariganya bava mu ruzaro rutubaha imana kuko ikintu satani abakoze gusanga umugabo n'umugore banebwe ni ukugira ngo muri bo bave mu rusharo rutubaha imana bica umugambi w'imana nicyo bituma bizivuga ngo uwashakanye n'udakijijwe ngo umwana ngo azayereze ukijijwe ngo kandi ngo abandi bombi iyo badakijijwe ngo uwo mwana abavumye abahumanye nicyo gituma twamubona abana bacu benshi kuko ngo twega ntituza tuva mu gakiza tuza tuva mu ikanisa tuza tuva mu gakiza imbere ye hanyuma tugahumanira mu mitima abana bacu bose nicyo gituma biragatsindwa kubwira imana ngo akunde imana utagikunda sinzi ukuntu mvuze tugiye iwacu nk'uko yambwiye ngo ni bene wanyu ngo ushize imbere ikintu cyose kivuge nk'uko yambwiye ndaje mu kanya mvuge n'ayandi makuru umwuka yambwiye tumbira Yesu niwe Yesu so Imana isivuga ngo muzaba abagabo bo kumpanya. Si ukumpanya kumuza murimba si uguhamya Yesu. Oya, kumpanya Yesu ni mu mateso. Ni mu bigeragezo. Kandi nicyo kintu bene wacu banga. Ariko majaribu. Umuntu wese wanga ibigeragezo. Ntiyoshobora inzira igakiza. La, zinji. Yes, safari. Eraga musira, eraga kizabi mishugi. Hey, haba bigaragaza, haba bigaragaza. Nibyo bisabye abakuru nibo kandi yahija muri Yohana. Yandikiye abantu batatu, yandikiye abana bagikizwa vuba baba bari wiza abita abana. Sikwemese, ariko ku buryo bubisubiramo. Kuko umuntu ukijijwe vuba si ikimenyetso cy'ubukure kuko atitaweho neza yonebwa kandi yosubirayo kandi atagiye hanze yobera umunebwe mu ikanisa kubera gutinya gusubira hanze ngo bazamenye kuko yanebwe kandi ejo yakijijwe azagwa mu mutima akaririmba yaranebwe akaba mu ikanisa yaranebwe kubera kuko yari yababariye ibyaha byiwe ariko nti yarakomeye aragandire abasore abasore namwe basore ndabandikiye uko umuntu uko afite ibice bibiri z'ubwana n'ubusore n'ubukure niko no mu mwuka bimeze niko Yohana yabisobanuye aravuga ngo abana n'ababa bari wiza gusa abasore ngo ni abantu ngo bari ijambo ry'imana ngo kandi ngo bakabasha kunesha isi n'umubiri abo ni bo basore mu isi yo mu mwuka bashobora kunesha isi n'umubiri ni abasore hanyuma ngo abakuru ngo namwe ndabandikiye bakuru kuko mwamenye wahozeho abari abasaje botibuka abana n'imana bazabagize kurira ibukuru bazabajya ibiryo by'ubukuru bazabajya amagufwa bazabatukwa bagaceceka kuko umwami wabo yaratuswe uzugira ngo wananiwe gukizwa se oya wabuze umurezi wabuze umukwitaho nicyo tuma mwe mubona ariko muzi imbana abanyamurenge bagira ariko turazifanye ariko muzi indirimbo nicyo tuma abantu baririmbye basabaririmba bagana hanga bakamba batangira bose gushita bose ko bangana kubera ko nta mukuru nta wize nta wigisha bose ko bangana satani yabatera mu mwuka ubwoba n'ibindi bose bakama bacika itege bakanebwa bamwe bagatangira gusambana mu ikanisa abandi bakaririmba abandi akamavu ku bundi bwana bwa santisku ukaririmba imiriro hanyuma kubera ko bufite imbaraga z'imana zazangiriza imigambi y'abadayimoni bakama bateramo umwuka ugasambana abandi bakagira abandi nuko abayumbe nabo bazamuka neza aho
uti uriya mu muterira ryo gukunda ifaranga siko bimeze akamatangira kugirira ryo ifaranga mu mpana imana yamuhaye siko bimeze cyangwa umuko busambanye siko bimeze cyangwa umuko kubesha nuko bakama bashira bose kubera iki bahawe impano ariko ntibakenera ngo bakure mu isi yo mu Nishobituma rero mwe mubona mubica n'abasumba tibakuze tibo twigisha nabo batarigishijwe bo turera gute nabo batararizwe ni kibazo giheriri ya rugu imuhira abana bazabava muri Sunday school bafite imyaka inga iyo bagiye mu ikorari y'abana bato bavuye muri Sunday school ese kwa bakuze umuntu mukuru ubwanwa iyakijishwa agomba kuja muri Sunday school ese niko umuntu ubwana nkwaba basasa akijishwa ngana gucyo siko bimeze agomba kuja mu ishuri rya Sunday school akigishwa yigishwa zubwana yigishwa ijambo agaburikwa ni bebe nico tuma rero turi muri class imwe fata abana bo mu wa mbere mu wa gatandatu secondaire ufata abo muri university ubashire mu ishuri rimwe ngawe mumbwira ukuntu uzoba none wewe umuntu mu university bakakugishiza amiga yo muri baby class wokura none umwana wa baby class yobwirizwa amakuru yo muri university yokura none nisi rero tito yara umurimo wo kugabanya agaha abagore shingano sabo bakagira inyigisho zisaya bakagira seminari za bakiga bagakurira mu murimo mu shingano z'urugo bagakurira imana izigukuriza mu shingano za semerame imana izikukuriza nico tuma bazashaka ko afite imyaka 13 nine ni uwo muntu ntiyoshobora intambara z'urugo Taza senga tigishwe ni jambo y'Imana na gato hanyuma uramushigiye kuragira ngo uwo muntu azoshobora urugo hariho n'intambara ziteye ubwoba zingo nabakuze byarumye byabaye gucyamabuye none bibaza umwana mutoya asagera mu rugo agapfa agashira kandi akaza afite umutima mwiza hanyuma yagera iyo yashatswe bamayina na babi namu naba aba demayiga bakaza ibikupiga byanebwe bikaza kumwiyegereza mu muryango mwisimo mu mwuka bikamujigajeza taza makuru taza sibarimwe rya gatata bagiye isi ya none kene ya masengesho yabera ijya no hino ari zitegereje Rangurura, mazutangariza fititimba Gwira, nabo bose bashaka kwiyahura Dufitima Imana itazineguruzwa izuru Yaravuze ngo ushaka n'umwe atazabona Nijoro twabwiye abantu turava ngo gusenga simpano Gusenga n'ukurutane umwete Gusenga n'umwete Usenga numwete ntabwo ari impano numwete numwete mukayiramwe ngukomeza ingo nimba mwisara abagabo babashaka imana bakayibona na uri umugabo uzoshaka imana itazineguruzwa izuru uzoshaka ukayibona ndiyo kubwira ngo yayori muremure genda oyaye Tia vango uri fuzi genda. Oya ye. Ngushaka numwe tazabona. Erega na uri umunyembaraga wo kwegera Imana. Inyanukuru ukusukusa. Oya sinukumeze si turi umunyategeke. Wo kwegera Imana. Umenye uri we muri Kristo Yesu. Semene ame. Tumpe Bwana tukufu. Haleluya. Nishatumero. Iyo mtu yakuza mu mwuka, azaje sumuka. Kagwa ni tambara so
ariko twavuze ngo Yesu mwisi yo mumuka ntiyaba mama ntiyaba data bukwe ntiyaba mabukwe ntiyaba sogokuru ntiyaba bene wacu ntiyaba umugore ntiyaba umugabo mwisi yo mumuka buri muntu wese abaye yakorana na sebusha mwovukana gucyo nuvukana na byiringiro ndi umugambanyi we mwisi yo mumuka kamutera mu gitondo kazindukiriwe kambwa wabyuse neza na umvuye kumugambanira mwisi yo mumuka nizo mwamaranye mwebwe abanyamuri nizo zabishe kubera ko rero mudakuze mu mwuka abandi bagiye mu myuka bakaza babatega mu myuka none ugasanga mu mubiri urananiwe kubera ko we mu mwuka ntambara gukira muzamubona baruzi muzamubona ni myuka muzamubona imana mu mwuka ni mwisi ya mu mwuka Pawulo yaravuze ngo twebwe ntabwo tugwana k'abantu ntabwo tugwana k'abantu intwaro zacu ntizimeze nk'iz'abantu umuntu nagutuka tukamusubize iyo umusubije usinzwe mu mwuka ntabwo ari uko abakuza baza barwana intambara y'amasezerano twaravuze ngo umuntu wese nubwo woza ikuzimu ugasenga abadayimoni bazaba gusangayo kuko mwisi yo mu mwuka uri umudugudu ko barakurangiza izo ntare mureba zirazirise mumure mwitinya izo ntare mureba zirazirise nemoho mwuka yarambwiye muri Yohana irambwira ngo si umwana w'umwana yiye si umwana w'intama w'imana yerekanye ngo yaje kumaraho imirimo yose ya Satani arambwira ngo imirimo yose ya Satani ngo yarangiye kubizeye imana kandi n'abakuru ngo ariko ngo igire imbaraga ngo kubatizera ngo n'abanyabwoba ariko Yesu yarayirangije n'ukuri inyanukuri nizo zahuze ukora Yesu yarabirangije ariko kandi bikugiraho imbaraga kubera kukuru umunyategeke ubusambanyi n'umwuka amasaha kubiri n'umwuka ubugome n'umwuka isari n'umwuka n'irari n'umwuka none ukama wumva ibintu udasanga uwo ni umwuka wakwinjiyemo ntabwo ari wewe ntabwo umutamutu w'umusambanyi ubaho habaho umwuka ubusambanyi kandi uzi kwinjiramo utarawugiraga ni ukuvuga ngo habe habaye ibintu mu isi y'umwuka baguteza umwuka w'ubusambanyi turi maso ntukomeye uwo mwuka uzi kwigeramo ugasambana no kuba wasambanye mu isi yo mu mwuka abarozi baza barogera hehe oya nta muntu wokunda kuroga baza bateregwa mu isi yo mu mwuka kubera ko ari abanyantege nkeya noneho bakabafata bakabaneshereza mu mwuka mu isi yo mu mubiri bagashesha iyo bagutsinze mu isi yo mu mwuka baza baza live mu isi bakavuga ngo tujane oya makuru gatwakwiyeretse nijoro yafatega ntakunda kuko mu isi yo mu mwuka waremeye tubanze dushambire amapepo turi kumwe haye tumpe bwana tukufu haleluya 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 bwana sifiwe rere gikanawe muri wewe nukugira iryo ijambo ry'imana igaburire ipakize yesu yaravuze ngo ni muguma muri je ufata amagambo yanjye muyajya gume muri mwe muyajya muri mwe nimba umuntu ashobora kwiga akaba umuhanga niko n'umuntu azasoma ijambo ry'imana akaba umunyembaraga mu mwuka munazamwambwa ngo ijambo ni iki ijambo ni ubuzima nicyo gituma umuntu azabwirizwa wakirijwe he nuko babwirije ijambo riraza rigera mu mutima iriya mu mwuka aho ubusambanyi buba buragutsumita urihana urakizwa n'imbaraga z'ijambo ziba zigendiriya mu mutima w'umuntu zikamukurayo ririya jambo muzamwirengagiza kandi abantu bose banze gukura banze ijambo ry'Imana ubona mwanze ijambo mwabagabo umwe mwabasore mwe mwabayumbe mwebwe mutazamusoma ijambo ry'Imana mwabamama mwebwe nose kwizera kwanyu kubakiye kuke ni gute umuntu yokunda uwo atazi uwo ukunda gututizeye none se mwihe mana musa mutazamusoma Imana umuntu wese wanga ijambo ry'Imana n'umwanze w'agakiza iyo umuntu agikizwa ikintu cya mbere azashobora ni ugusenga no gusoma kino gitabo ni ukuvuga ngo umwuka w'imana ukurimo niwe unyoterwa gusoma ibiryo kurya
uko umubiri uzusonza utaragaburira indu mubiri tuzugira imbaraga niko numwuka uzusonza ijambo tiwogira imbaraga mu mwuka tabiryoza umwuka ugira none abanyampano bakomeye ba kumuragira ngo nimwe abimbe ba mbere batangiye ye nyinyi mwagidanganya munaza kusumba Wewe unaona maso tunaona kanda bakusa mumuko bazababona imana bazabona satani bazababona imana bazababona imana bazababona imana bazababona imana nagukeneye Yesu kumanywa na nijoro umwanya wo gusenga umugisha Nagukeneye Yesu kumanywa na nijoro umwanya wo gusenga umpumugisha Nagukeneye Yesu ayiye usenga umpumugisha Nagukeneye Yesu umwanya wo gusenga umwanya wo gusenga Nishatuma rero imutabanye imana Imana gakora ibitangaza mu muhana kubera ko ibiyeko kenshi bizabituzubaza kubona Imana kandi bazaba bizana bazi ko mubibona mukabifata bakavuga ngo aho kubona Imana batubone Nagukeneye Yesu umwanya na nijoro umwanya wo gusenga umpumugisha muzamugira ngo andi moko atagira impano kizo mugira muzaba ngo babayeho gute na bakristo bafite imbaraga kandi imana izikoresha batazababona gusa twasomye amakuru baravanga impamvu banditse amandiko nuko batari barize bakabura uko bandika imana ibaha impano yo gusherebanga ibaha n'impano yo kuyasoma bakabwira abazungu ibyo basomye mu mandiko siko basobukuru bazagenze bagikizwa ntibari bazi kwandika ntibari bazi no gusoma ariko ubu nyine tuzi gusoma ijambo ry'Imana ibo ntibari bazi gusoma ijambo ry'Imana oya Imana ibigisha kwandika amandiko matakatifu bakayasoma mu ijambo ry'Imana bakabisobanura ariko ubu nyine dukeneye ijambo kandi benshi musa muja mu ngo nyinshi abantu bakabatabaza naho babateze tubanze dushambuye Nagukeneye Yesu kumanywa na nijoro umwanya wo gusenga umpumugisha akana kagwaye mutabare naho ni wowe kisha kugira ngo areba abantu baza bamuhaye mission atege ibintu nibagera muwe bakamukikwa abasigaye ibintu nico gituma nibazoza bagutabaza zozubanze dusenge man ningera muzu habiragenda gute Semename Imana gukende ufite gahunda y'Imana Umugabo umwe yayiro yabwiye Yesu aramwe ngo akana kaje kahwereye ati none ga ngwino ugakoreho ngo kazuke nasomye Yesu yavuze namana umva Yesu arati use mutima washe ngo yamayuka ngo akana kaje ngo kahwereye ngo none ngwino ugakoreho ngo karajuka Nico gituma muza mugenda mugasengera umurwayi ukwese ukagenda tanakise ni imbaraga keya ufite nakwize hello sinzi kutumvuse nuko navuze ngo muzarame abizera ibimenyetso by'abizera ngo bazarambike ibiganza kubagwaye bakire tibisaba ukwezi nimba uko twese hano dutandukaniye mu mbaraga erega nawe mu bana bawe ufite gusa imbaraga zo kwizera uzusoma ijambo ry'Imana urambika akana kawe ibiganza kagakira ibimenyetso z'abizera niki bazabarambika ibiganza kubagwaye bagakira umuntu wese wizeye aba ari umudokiteri mu rugo rw'ubwana bwagwara akaburambika ibiganza ugakira bwananirana ugahamagaraga musahada musahada tena kimbireyo musahada musahada ganipa abene data bazabireko bakamenya amakuru neza uko byageze bakakugeraho ariko waba
gutuma mwanebwe aho gusenga muza muja kuragusa nico gituma mu banyamurenge haguriye abanuzi b'ibinyoma kubera ko mutiringira Imana mwiringira abahanuzi Imana yabonye abantu bose baranze Imana bakiringira ubuhanuzi Imana isa yohereza umwuka w'ubuhanuzi bw'ibinyoma muzi ko hari abantu bato bakicizera abayumba bunyine mu bwoko bwacu muzi ko hari abantu abayumba n'ikikizira usivye ni mu bintu bibiri kuko barabangirije ibyabo cyangwa barakoze gahunda nabi subiremo kuko umwuka yarambwiye ngo umuntu nakwanga twemeze nguzatekeza ibintu bibiri hari amafuti wakoze cyangwa hari by'imbaraga wakoze kuko nta muntu ufa kukwanga gusa uba wakoshe cyangwa akakwangira imbaraga zawe timukaza babaza uko babanza abayumba mufiki nabo gusa no kuri abanyembaraga bakabanga ntawo kwangira ubusa keretse ari amafuti yawe cyangwa imbaraga zawe tumpe bwana utukufu haleluya eragana yesu yaranswe muzamugira ngo yesu wanti yanswe wewe wasala gutukukarakara umujyango wa gutukukarakara oya umuntu kuse azamenye kwa gwana isima ni bashaka abantu bakuse ngo imana ngo ibashaka ibintu bitatu ngo nukugenda nugukora izo gukiranuka icyambu cyakabiri ngo nugukunda kubabarira gukunda kubabara ijambo rya gatatu ngo nukugenda uciye igituma abantu benshi imbaraga zabo zashize n'impano n'imyamagaro yabo yashize bishize henjuru bagiye ntamana bafite izabo birashira muhaguruke dusenge tumpe bwana tukufu Kirumana muto mugenda musoma ijambo jima mujibijo bibakusa mujibijo bibakusa mujibijo bibakusa mwuka yambwiye ninjoro harantu naringeza gutya umwuka aranyigisha yamambwira ijambo rikomeye ambwira Gideon ngo mperezo yiwe ngo yayiremeye effort gwimubera umutego ngo nurugo rwiwe muzi ku inshingano n'impano byinshi byabibera abantu imitego Gideon ujya bavuze ngo yari umunyembaraga muwasome neza cyane ngo bamuzaniye izahabu n'ibindi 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 ngo hanyuma ngo abikoreshe kanzu semene ame ngo yitwa effort ngwimubera iki umutego ngwimubera umutego muzi ko shingano zawe zibera abantu imitego Muzi ku impano zaya zibera abantu imitego bakananirwa. Muzi ku inshingano zaya zibera abantu imitego bakananirwa. Muzi byiza Imana yabahaye zaya bibabera imitego n'imiryango nimudasenga ngo mukure mu mwuka murasane bwera mu makanisa murasamba na musirimba timusogira isoni zo gutambuka kuriri mwamusamana kubera ko umwana muto yaza yambura ubusa mwabo tagira isoni ariko nta mwana mukuru wo kwambara ubwambure muri saro igituma muvogera mukatambuka hano mugakorera imana mwambaye ubusa nuko muraba tabwenge Tabwenge bwima Baba barashize ubwenge Musa mufike makanisa n'ubwana gusa Isara ni ry'abana Ibitusi ni iby'abana Cyo tuma musa mwamubona twese ari abashumba ari abana ari abana twese dufite imyumvire imwe ara basaza abatuse bose umwe yavuga ngo ndasohotse abasaza b'umuryango bose ngo tugende basha ari n'umusaza mukuru giza imyaka mwikane kananirwa kugarura abana batoye ngo tugende bakiga bakavuga ngo si umuryango wacu twebwe ntitwogera umuntu mwikane iyo ni imitekerereze y'abana
gukura mukava mu miryango mukava mu moko mukava mu idini mukaba abanyamwuka mugakorana nima mukagendana nima mukumva ima mukera imbuto z'umwuka ubukura buheka nukwera imbuto z'umwuka wera nico kimenyeso kiza kigaragaza ku mutu yakuse simwe zose uko zisa igiti cy'umwuka wera kiza kizeraho cyose kandi utarazera suko utarakura cyari umwana ariko nawe nukuruzozera nta kibazo ariko ushaka ibigukusa kugira ngo nawe uzabe mukuru tugiye gusenga imana sinzi aho wataye ninde uzu kwigisha ninde mwarimu wawe nimba abashumba banyu babahamagara ngo muze muri seminari hakabura n'umuntu n'umwe none ninde mwarimu wawe tuzi usoma na bibiliya umunsi abadayimoni basa gutera mama uzofa cyo tumuntu azananirwa kurinda urugo rwiwe biravanga umunyamaboko ufite imbaraga ngo iyo arenze urugo rwe ngo ibintu bye bibabaho iyo umuntu afite ijambo ry'Imana aba ari umunyembaraga mu isi yo mumuka nta dayimoni yo kwinjira mu bana be nta busambanyi bwo kwinjira mureke mbabwi nimudasenga ababyeyi bagira agahinda k'abana babo tudafite abarimu kandi ntitugira abana funze uko abashumba babuze abana funze n'abana funze babuze abarimu nicyo gituma hano ku gatuti ni ahantu wo kuguhugurirana n'ahantu wo kubwirwa ijambo ry'Imana ariko gutoza n'iriya mu byumba iriya muri seminari nicyo gituma mwebwe abanyamasengesho mugomba guhura mu ikanisa ryanyu mukamenya discipline yo mu ikanisa yanyu mugahura mugahamagara umuntu akabigisha discipline y'Imana mukarerwa mu itorero murimo iyo unaniriwe hamwe n'ahandi uzuje ntuzi washobora semename ugomba gukurira muri iryo torero ugakuriramo ukazagenda ahandi mu kindi gihugu uri umunyembaraga semename nicyo gituma abashumba nabo kubera kutamenya kurera rimwe na rimwe bakadushahira ku gatuti aho gukira imitima tugapfa tugakomereka kubera ko ntibaza baja mu jumba ngo basange aho abaririmbyi baba n'abanyamasengesho baba ngo babigishe babatoze bababwire ukuntu ikanisa rizaremera bakaza kubibabwira hano ku gatuti abantu bagakomereka aho gukira muzakura gute mutajya impano si ubukure cyo bituma bene wanyu benshi babanye impano banebwe nuko batari abakuru mu mwuka ngiye kubasengera turatera haleluya ndasaba abashumba Bishop na Revera Bizimana mutambuke imbere na Muzuri mutambuke imbere tuge gusenga Imana mutambuke imbere tuge gusenga tuge gukora deliverance timunayizi na karande timunayizi ariko uziki Imana yaguhaye icyubuto ukijereze erega icyo Imana yaguhaye ni ubutunzi bwawe nizo mbaraga zawe niwe mwihariko wawe tukigana umuturanyi ufite umwihariko wawe egera Imana nimba Imana yarakubakiye egera Imana ubaza Imana impamvu yakubakiye urugo rwawe ube mu rugo rwawe ufite imba ubahe mikorofone gumana nanje tuge gusenga Imana mugende musome ijambo ry'Imana ribakuze mugira ibyo bibakuza nibwo musanesha itambara nibwo musanesha ubusambanyi mw'abasore mwe nibwo musanesha abamama nibwo muzibuka muzubaka ingo nziza mwigane ijambo ry'Imana abagore bakirarukiraga Imana mubasome mwumve ukuntu urugo rw'Imana ruzaguka none uzusha kwigira ku bandi bazakuyobya ninde mushanama wa iyo bizagupfanya usubwira nde la sala y la tremeria sala e grobaria sa premeria a sloel gre e greta tanda la pre e sala y la grena la loma salandre salandre hene meria soya lo pela sa ki te pandala me proje le gahine zele meria sa nukri nukri mana data tege ni mutita kumana ni mutegera Imana ni
bigana umwami Yesu ntimuzoshobora amakuru y'agakiza nimudasoma ijambo ry'Imana muracyane bwa musambanire mu ikanisa murogere mu ikanisa muzotemanira mu ikanisa nimudakizwa nico gituma muzoba mu ikanisa nta mugisha niko Imana yabwiye iramubwira ngo muziza muziza yari yaramubwiye aramubwira ngo inzu ya suna nari naravuze ngo muzaguma mu nzu yaje ariko kibikabeho ndima muziza nzahubwoko bwanje mu nzu yaje mwebwe ntimuzabibona nico gituma abantu baba mu ikanisa ry'Imana ariko ntibabona umugisha w'ubumana nuko imitima ya ibaye Imana muzoba mu ikanisa imyaka yanyu yose ariko ntimuzabona Imana kubera iki kimwakijijwe ntimwakuze gukizweho mwarakijijwe ariko kubera kudakura bituma musubira inyuma muranebwa mu mitima muguma mu ikanisa ariko imitima yaragiye muza gumana nanje tugiye gusenga ima turirimbe utawitekererezeho baraburije ndagushaka ne burava di bose boku aira samere dara payuwe ariko umuka muza muka ngiye ngo sakiye ngo umuntu yahuya nibigera abandi batabizi uwo witseye n'uzubana na Yesu Kristo n'uzubana na n'usumenye itambara uko mwese turi hano tawuzi kigeragezo cundi kutwese turasoka hano bamwe batahe barira abandi bagira ubutego gusahamu abandi bafite agahinda tawuzi kibazo cya nico gituma ugomba kuba gusenga Imana ukaba insuti y'Imana ukaba insuti y'ijambo ry'Imana kubera ko imuntu insuti imitsima nuko abanyakana mukunda kujya igatuma mukunda iz'umubiri nuko muri abanyakamere nuko muri abanyakamere nuko muri abanyakamere nuko muri abanyakamere gumana nanje koko musuzuse do burije Nimbura Nimbura bande Tu Kumane ngame Tu Kumane Turate na rwe mirongo itanu Siku Ntegekeye Siguhe Icyerekezo Nawe Ube mu bagabo bakuze Ube mu rugo rwawe uri umugabo uhamye Imana Ube umugore uhamye Imana mu rugo rwawe Abana bawe basabafuka izo haleluya mirongo itanu nico zigukora zigerekezo z'uko mwananiwe gukizwa mwarakijijwe ariko ntimwakuze ntimuzamujya ibibakuza mwabaye ibigwingiri muri kanisa y'Imana ntimutere ariko ab'Imana ngo bazabagwiza imbaraga bazabagwiza izo haleluya tugiye gukora Hallelujah! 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 Umenye Imana mukuve mu rusaku.
nawe Imana iragukeneye ngo ukure Imana igukoreshe ubutware rega Imana yakuremye igufiteho umugambi n'ukuri wowe umenya usanga uri umunyembaraga mbere y'Imana rega usanga nawe uri umugisha ku bandi rega usanga urugo rwawe ari umugisha Imana ikubakira urugo kugira ngo usobere abantu umugisha ariko kubera kutabimenya wemereye Satani ijya mu rugo rwawe mwarabagira neza abamama mwakaza mutane zagiye he ineza yagiye he ineza yagiye he ineza yagiye he ineza yagiye he mwabasaza mwe mwageraga neza ineza yagiye he ineza yagiye he ineza yagiye Pawulo yaravuze ngo nubwo umubiri wacu winye umusaza ngo ariko ngo wacu ngo umuntu wacu umwe ngo ahora ari musha abasaza nubwo mwosaza mu mubiri ariko umuntu wo muri mwe agomba guhora ari musha agasenga Imana Mana data Mani Gianessa E Globaria Sai E Preda la Caida Sala Gromerias E Grida Sala Proi Mana Vahora Mana Kabatu Vakure Avadava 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 Muzumgana Vasamumbaraka Vasa Quirie Vasa Murugana Ruguisa Vasa Murugana Ruguisa Ruquiriana Operating of it well Baba Mugihagara Rogi Baba Mugihagara Rogi Quirie Baba Mugihagara Rogi Quirie Bagara about the trees Bagara about the trees Bagara about the trees going to be Ganyam Gasata Bakomere Bakomere Bada trees going to be Ganyam Gasata abasore badatsinzwe abakobwa badatsinzwe abakora batatsinzwe bambaye imbaraga z'Imana baswa si twe twaro sosi z'Imana urakose Kristo imbaraga z'Imana imbaraga z'umwuka we izururukema abantu nibagusha baravuze ngo abashaka n'umwete abasambona reka abagabo bagusha reka abagore bagushake reka abaririmbyi bagushake reka abantu bagushake kingo zo gushake tumike mu miryango yacu tumike mu bagore bacu tumike mu bagabo bacu tumike mu miryango yacu kugira ngo ihembuke kugira ngo ibeho kugira ngo ihetuke kugira ngo ibeho imiryango yapfuye imiryango yasinziriye imiryango itakigira Imana sebere amen karambiye ngo tugiye gusengera imiryango yacu imiryango yacu yarapfuye indi yarasinziriye ntama icyo gituma mwamubona mu murara umuntu usenga Imana azaba karegerege ntibazaba mwima nuko imirara yacu yarapfuye abantu ibintu byabaye bitangaza kubera kwimura Imana imiryango irapfa tugiye gusenga ubunyi tugiye gusengera imiryango yacu Imana ibe ukora Imana ibe mu miryango yacu Imana ibe mu rusaro rwacu ntimwamubona imyaka mufite nk'iy'imyaka ya Yakobo yahamagaye abana biatangira kubaraga atangira kubaraga ngo kandi ngo akazaraga umwana we ngo bitewe n'imiterere ye imyaka mugezemo niyo kura mu basaza byo gusengera inzara z'abakobwa kwa ngo mubasigire icyo mufite tawo tanga tugiye gusengera imiryango yacu buri muntu wese afite umuryango w'umwabo umurara wawe soko kuruza wawe imitu zarapfuye bintu zarapfuye mana data mana y'imbaraga mana y'ubushobozi e globali ya salayila e drede salamre de la cro imirizi ziri de la tandaraga yiwa e globali ya sayira tukwese imiryango yacu tukwese imiryango yacu tukwese abamama tukwese abadata tukwese abasokuru tukwese abana bacu tukwese imirara yacu reka mana data imbaraga zawe imbaraga zawe winjire mu nzu z'abasogokuru winjire mu nzu z'abasokurusa winjire mu nzu imbaraga zawe yesu ngwino ucumike muri barumuna bacu muri bashiki bacu abaganda Gumana nanje Amuhimbaza
karande imivumo ya karande mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'umwijima zigenda zikurikira Ela sala brabaria sala Edwa baria sala trada la baria Imijango yasinzire nzuke mizina ya Yesu Imijango itakigira imana Imijango itagisenga Imijango yapfuye Imijango yishimye Imijango iri mu mishimana Tabara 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 Tabari mijango data we harabara rirabandi soro harabahiga bandi mana we imisari ryarabaye insangano sarabaye ubugome bwarishye mu mijango mana ubwisanyi bwarishye mana we tabara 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 mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti Baragasi kumetima. Egraya salaya drome. Egra celebre salagre. Tura magari baragasi man. Tura senyi bikuta zaba daimon. Tura skumeta asi. Tura vata mpiri. Maragasi uwe kiri mijango. Tura vata mpiri. Tura senyi bikuta. Rekadasa. Umutsa wawe ni ururuke mu mijango ma. Tura senyi. Wamwisi mahunga. Wamwisi mahunga. Wamwisi mahunga. Wamwisi mahunga hunga mwisi na Yesu tinyisi na Yesu imijango yacu niyo guhimbaza Imana imijango yacu niyo kuba mu Imana imijango yacu igomba kuba mu imico imijango yacu abana bacu bagomba gukura bagwije imbaraga impano y'agakiza barimo ma abahanuzi bacu bazikure mu izina rya Yesu abasumba bacu bakure mu izina rya Yesu abahungu n'abakobwa bakure mu izina rya Yesu abaririnzi bakure mu izina rya Yesu reka bishop aturangiriza asenge ma icyubahiro nicyawe mwami Yesu ayi mureke ubufiye n'izina ryawe rishigwe le trace amere de la croix usumenya akazu no meri san andre jele gaide sa usumenya buri kintu cyose itangira tare la somere de la ca imbaraga zishobora zose magambo yose imbaraga zidukorera mo imbaraga zidukorera mo imbaraga zima turafata mbere turakubita hasi izishize hejuru y'imiryango imbaraga saba dadimoni imbaraga saba fumu imbaraga saba koni koni imbaraga saba rosi turazifata mpirima imiryango yacu ihura mu izina rya Yesu Kristo ntiyorohegwe mu izina rya Yesu imiryango yacu mwami Yesu mu izina rya Yesu turagaruza abasore bacu bagiye mu nzoga turagarura abasore n'abakobwa bagiye mu busambanyi turagarura abagabo n'abagore bagiye mu busambanyi turagarura abana bacu bagiye mu bigirwamana turagarura abana mama bagiye mu bigirwa mana turagarura aba papa bagiye mu bigirwa mana basi bacu na bakuru bacu bagiye mu bigirwa mana imbaraga sema imbaraga sema umutima wese sema sibakureyo imbaraga zawe zikora ibitangaza mwami Yesu ntabari twebwe izina ryawe rifite imbaraga zikomeye zo kubasha guhindura umuntu no kubasha kwemeza umuntu no gutuma umuntu yihana nta kindi gishobora gukora ibyo ngibyo keretse imbaraga z'umwuka w'Imana ijambo ry'Imana twumvishije ntiribe iryo ryo gupfa ubusa gusa ahubwo rihindure abari hano n'abatari hano ndetse n'abandi bose bazaryumva igihe bazaryumva gasanira abagaragu bawe komeze basiga amavuta kugira ngo bakomeze bagukorere ahavuye imbaraga uhongerere izindi imbaraga z'umurengera kugira ngo mwami Yesu bazakomeze babwiriza kandi bavuga icyo ushaka muri kino gihe abantu natwe uduhe kumva cyane cyane uduhe gushyira mu bikorwa urakoze Imana yo kugize neza mu izina rya Yesu amen.